Yes, murakoze kumpa ijambo. Amazina yanjye ni Rich Moze ku bantu mutari munzi. Yes, nk'uko mubizi rero, ubuzima tubamo ni buto. Icyo nababwiraga ni ukubana na bose mu mahoro, mwirinda guhemukirana no kwishyira hejuru. Twibuke ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima, kandi buri wese azahemberwa ibyo yakoze. Ya Imana ikeneye ko dufashanya tukabana mu mahoro, ariko iyi si ibintu aho bigeze koko ni iminsi ya nyuma, kuko abantu bagikunda abandi, intambara hirya no hino, ibintu byabaye hatari rwose. Ntuzigera wibagirana, ntuzigera wibagirana, uzahora mu mitima yacu, uzahora mu mitima yacu. Urukundo mutanyereka ndiho, ntimuzarunyereke naciyeho. Niba unkunda binyereke nkiriho, witegereza kuzabivuga umunsi napfuye. Friend, show me love, mubimbwire nonaha nkihumeka umwuka w'abazima, nyitaho ukimbona. Dore hano ku isi huzuye ibibazo byinshi, ntawe umenya umunsi azavura ku isi. Turi ku rugendo nako ku rutonde, nyamunsi aratwara uwashaka, waba umubosi cyangwa uri hasi. Umva amagambo bazavuga umunsi uzaba wavuye ku isi. Abakunzi bati yari mwiza, yakoraga ibyiza, akunda imfubyi, yita ku bapfakaza. Abanzi bati yari mubi n'umutima mubi. Imana ishimwe turakiruhutse, nyamara mu kanya gato nabo bazagusanga yo. Ntuzigera wibagirana, ntuzigera wibagirana, uzahora mu mitima yacu, uzahora mu mitima yacu, ntuzigera wibagirana, ntuzigera wibagirana, uzahora mu mitima yacu, uzahora mu mitima yacu. Waba uri miss cyangwa uri sogoro, umukire cyangwa umukene, ibikorwa dukora hano mu isi nibyo bizatujyana mu ijuru cyangwa mu muriro. Ubana na bose mu mahoro, iyo tuva ni hamwe, niyo tujya ni hamwe. Twavuye mu itaka ni naho dusubira. Wica umuntu today, nawe ejo ukamusangayo. Mubiri n'ubusurabura, ntiwirata ubwiza n'icyubahiro, kuko ibyo byose bizashira. N'akamanyu k'umutsima gusa, ibyo dushaka nibyo tuzasiga, ndetse turuhira ubusa. Dawe duhereze ubwenge tumenye iminsi dusigaje hano ku isi. Ntuzigera wibagirana, ntuzigera wibagirana, uzahora mu mitima yacu, uzahora.